Abantu mubona nakwereka sister wanjye kabisa. Ya. We Karine. Ndamwereka kano kantu. Reba se. Umwana amubona se? Umwana akakeye. Akeye. Uyu mwana niwe uzajya umutungo wanjye. Arakeye kabisa. Reka mwereke arangije hano kuri Facebook. Shaka kabisa uyu mwana. Reba se hasi. Arabasha. Reba hano hasi. Urabona? Aribyo abakobwa. Yewe nezere kumwemeye. Uyu mwana arabasha ahubwo fensi. Genda ukore amasuku mu nzu yanjye kuramo ijede mu mazu usanga twakoze isuku. Ako nge narumiwe. Nge gukoropa mu nzu ngewe. Yiwe. Aya ntabwo bishoboka kabisa. Fensi ahubwo genda nanjye. Oya njyewe nanjye n'umujinya nge ariko rero Ibyo fensi. Nta kibazo kirimo. Ntacyo. Ejo bundi barambwiye ngo icyo gifura imyenda zamu. Ndabyanga mbona reka baraza kuguhahira iki byose barakugoye baragushimishije. Reka ngere mbikore. Ndabizi ubwo tugere ukajya ukarebera mu makona byanze. Mama ze asanga ahantu hasa neza. Aha reka njye uva kumva ngo ni ikirara. Noneho numva icyo mwongera kumbwira. Aya genda ndaje. Yaba tuvugana. Tumwandikira akajya amusezera kuri FB. Ajya gukora amasuku mama naza nubwo yakora bikoze none natanga ibihembo sinzi. Shaka ngende. Ibi nabyo. Wavanye ndakumenya. Ndashaka kumenya ikintu mama yahishe aha ngaha imyaka yose ikaba ibaye imyaka. Mama ubwira ngo nakubwira icyo kimwe n'ivarisi akabyanga. N'ivarisi ndayimena. Ndayimena kiba kimwe n'ubundi banyita ikirara urumva njye ndayimena rwose. Ndashaka no kumenya ubundi bintu babika amahanga n'ibiki. Reka itonde ariko. Tugiye mbwira mushiki wanjye aze abanze nabimfashe. Kandi ndabizi nta kamatsiko yafite. Ubundi ikintu. Itonde. Abana n'abana naho kwa Rutemayeze. Babagarama. Reka bagatinyuka bakajya muri aka gasate nawe byashoboka. Ubundi se harimo iki? Bavuye kwiga abacu se bo ntabwo bigaga. Ibi ni biki? Ntabwo bishinga, birashoboka. Abacu bo ntabwo bigaga. Mana reka ntabwo bizahura kabisa. Karime. Karame. Bakuriye. Yano. Bamubwire, bayubwire. Asa kabana. Uramanuka. Ndashaka kubwira byayo. Uranzaniye udushya. Tuza utekane nkubwire akantu keza. Ubu ndashaka ko ya varisi yandi ya mama. Prince, ibyo uvuga ni ibiki? Uzanye kumbwira ivarisi mama yatubwiye ngo tujye tukayica. Niba ari byoroshye kumbwira afata inzira ugende. Tukareba ikintu kirimo. Prince, ibyo ntabwo mbyemeye. Uzi ko uri uwa nyoko mama. Ibyo ntabwo mbyemeye. Ikintu mama yatubuje none ngo ugiye kugikora Prince. Prince, ubundi ugira ubwenge cyane. Yewe nivugiraga. Wivugiraga nicyo kikuvanye mu rugo ukaza kumbwira hano muri jardin ndi gukora isuku rero ngo wivugire. Ako Prince, biriya bintu nambwiye none yagenda Prince ko muzi ashobora kuba agiye gufungura ya varisi. Nasoni wowe byo maze sereke nikitareba ije tubana n'ivarisi hano mu nzu. Ariko ikintu mama yatubujije we ntabwo uri kucyumva ngo ugitekereze. Kubera iki se yatubujije kuzareba muri ivarisi? Ibaze kubera iki yaza ko tureba no mu gishuri mahanga tukirimo. Ko wasanga na mama ubwe atazi ikintu kirimo yarategeye kwifungura. Prince, nge ndumva afite ubwoba. Wowe ufite ubwoba. Aho uvuga ngo mama mfite icyizere ko tugiye kubona make. Ntabwo ibyo ugira. Oya Prince, njye ibyo ubwira ntabwo mbyumva. Mama yatubujije, yaratubujije none reba ibintu ukoze. Nge mbwira ubundi uratekereza urahumeka nge ibyo byananca icyo utareba ni iki? Mama yatubwiye ko ivarisi nta muntu uzigera uyikora none waje. Uzikuriye ikigo gihe wowe, uzikuriye ikigo gihe. Prince, ibintu ukoze ntabwo ari ko na mama ubwe atazi ikintu kiri muri iyi varisi. None yabiduhishiye iki nimba? Iyo ubona imyaka ibaye 10 wowe ubana n'ikintu mu nzu utakizi uratekereza umutwe wa ni hazima cyangwa ugiye kubona amakiro wasanga harimo na zahabu cyangwa amafaranga. Reka tuyimene urumva turi kirimo ubundi amatsiko ashire urumva ubuse wabwirwa n'icyo harimo amafaranga. Ako Prince, mama ibintu yatubujije imyaka igashira. Ubona ko wabyumvise. Reka ivarisi tuyimene turebe ikintu kirimo ubundi amazimwe ashire. Tubireba ahubwo kiravuba ataraza kiravuba ataraza. Ibintu yadisha akadisha gira vuba. Ahubwo se Tayosha ngiye kuzana inyundo. Gira vuba vuba ataraza tubibone. Je yahereye abiduhisha. Umunsi turabibona. Bareba vuba ataraza. Ariko usina n'ukuntu warabifunze kugira ngo bapfa kumenya n'ibyari byaho. Yarabidari. Gira vuba vuba. Akimaze imyaka. Akize imyaka imaze. Gira vuba vuba. Ajya biroroshye aho. Ton. Yeah. Ibi ni ibiki Prince? Ndarota cyangwa? Uzi ko ari ibyo mama yaduhishe? Uyu muntu ni mama. Banza urebe. Uriya ni mama. Reba hano. Uyu muntu ni uyu si mama. Uyu ni mama. Ni amagambo yamwandikiye. Iyi papa amwandikiye ngo ngazahora mutekereza iteka ryose. Yigo Prince ahubwo rero. Ikigaragara ni uko uriya muntu uterera atari mama. Ni umukozi. Ukuri kuragaragara. Ikibyimye kimeneke. Atinze kuza ambwira ngo mama ninde? Mbese reba n'umuntu reba n'umuntu niwe mama. Uriya muntu ubundi muntu w'ibimara uwo maso. Umuntu w'imyoto ni gute ubundi yabyara umuntu usa? Ase yabaye turabi ko yavutse ameze. Ndabimenye. Uriya ni umukozi urumva? Ni umukozi ahubwo na mama waze gupfa. Iki ni cyamukorera agakiturera. Asigara mu byacu. Urumva? Ibintu bisigara. Ararya aranywa. Umva no kuvuga ngo ntacika. Yari yaravuze ngo ntituzareba. Atinze kuza ahubwo. Araza. Ngo rero ngivarisi bari muzayikoremo. Imyaka irashira indiraka. Araza. Nta cyangiro ngo kibure n'iherezo. Arambona ahubwo. Iri ni ryo herezo. Iri ni ryo herezo. Arahita afata. Nibi ndabibona. Aca make. Iwe. Akashaka. Njye narumiwe. Najya umva iki nicyo gihe ngo umva kayifata ahubwo ntazi ibyo yari nawe turibona ibyo yariye byose ibiriya nubwo ntacyo birambwiye ibyo yariye byose birahagije ngo uyu munsi abiruke atahe turashaka mama nyabo ari hehe akegeza ashaka ahantu ari ngaze icyampa akaza gusa none ngifite uburakari uzi ko umuntu agufata akagenda kugira abazanga neza ne. Bayos, uri he? Uri he? Wowe. Uri he? Wigara ukoyise ngwino, ngwino. Sinzi. Wait. Mabuja. Haraho. Reka nanze kabisha bazanye ndaje kukutiguye. Bayo. Diwa muteka mushwa. No, urambona. Ngo habaye iki? Itonde nkwereke sha. Itonde nkwereke. Itonde. Itonde nkwereke ngewe. Itonde ngukenyera. Itonde. Aha ni agakiri iwawe. Mama wanyu. Banza tubwire mama ninde? Mama ninde? Mbanze mwibarize uyu. Ngewe ni mama wanyu. Mama ninde hano? Uyu ninde? Uyu ninde? Ntabwo ari mama. Wowe uriko n'umuteka mutwe. Reka. Ushaka upfe. Ibyo ntabwo. Nushaka upfe. Mama wahe. Ako kari ntabwo wakavuze ko nigeze kubyara. Mwana wanjye nakubyaye. Nyumva neza. Igihe kirageze ngo urukungu ruve he mu masaka igendere. Ucyama gusa mukuru wacu ataha. Zamarihe gafungure gate door. Zamarihe. Itonde ahubwo itonde uzinjije utwa twose. Uce ugende. Itonde reka nze Uri mama wawe. Ntabwo wawe ntabwo wabigirwa. Akirahera kuri yo. Akirahera kuri imata yo kweza mu girara. Niwe uzajya uyiraraho none. Abana banjye kuko Icyo uzi ukitaha cyose ukijyana byose. Iyi nzu wayisanze aha. N'ibi bivarisi bishaje barakubujije. Zamarihe ngagukingurira. Genda. Hari nta Wowe uri mama wanyu. Reba ibibazo uteye. Ariko wa muntu ufite ibyo bisebe. Hariya byari umuntu usa nkawe. Hariya byari umusore mwiza nkawe. Mbese muri aka kanya. Arumva umeze ute muri aka kanya? Njye mbwira. Ariko Matilda agenda akaza Ngo ni mama. Uratamba. Ndamenya mama nyawe uyu munsi aragaragara. Prince bimeze bite? Umva. Ikibazo kimeze gute nsanzanga ko ndeba? Ibiki biri hano ko ndeba? Igihe kirageze ngo urukungu rwo masaka. None reba icyo kiri muri iyi varisi. Uyu muntu ni uyu ni mama. None se uyu ni mama urabona. Uyu ni mama nyine. Mama wa he? Mama wa he? Reba kuri murasa, reba kuri murasa. We kari. Ariko ubu nta soni mufite. Wibarize wowe, ufite amaso urareba. Urabona. Reba umuntu ufite ibibazo. None se murabona uyu ari ndende. Ibisebe afite. Uvuga ngo ari umuntu usa gutya yabyara umuntu umeze gutya. Banza ndebe. Igihe kirageze ngo uceceke mwese vuba. Usute. Karine. Nawe Prince, ubu nta mikino mfitanye nawe. Ndashaka kubabaza niko ibyo mbabwira mu nteze amatwi. Karine uranyumva? Ibyo mbabwira muranyumva? Niwe tubwire ibintu byihuse. We Karine unteze amatwi? Ndakumva. Prince we ntabwo nshaka kuvugana nawe byinshi. Ni wowe muntu nsiga hano mu rugo mukuru nkasanga ibibazo byabaye bingana gutya. Hejuru ya mama. Hejuru ya nta soni bamufite. Nta yabingirwa mama uretse kwa mama wumvise. Karine ntega amatwi. Uri mama wowe. Aracyumva. Kandi ibyo babwira mu byumve mama bihorere kandi wihangane. Niko we Karine. Ibyo ngiye kubabwira muranyumva. Nongeye mbisubiyemo. Ni ukuvuga ngo ibi byose cyane niyo mpamvu nakwibanze wowe. Ibi byose ni wowe. Ibi byose ni wowe warangiza ukanigira icyo. Nijye wamugize kuri ya se niko yavutse. Ni ukuvuga ngo ibi byose bijya kuba ngiye nararebaga. Urumva? Yego nta bushobozi nari mfite bwo kugira icyo mbikoraho ariko narabibonye. Twari twicaye mu mbuga. Murareba aho twahoze dutuye. Iyi epfiri. Murahabona we Prince? Ndahabona. Ubwo twari twicaye mu mbuga twatonuraga ibishyimbo. Ubwo mama nta kindi kintu yakoraga. Njye nari mwicaye iruhande nawe umuri iruhande. Karine uyu nguyu yari ari mu nzu aryamye. Urumva? Ubwo uko twari twicaye turebye hakurya kuri kariya gasozi. Mu kubona ku gasozi hejuru tubona abantu benshi bamanuka. Muri abo bantu nta muntu namenye uretse umuntu umwe wenyine. Uriya muturanyi papa bari abana b'inshuti zacu. Rutema yeze. Uravuga musaza? Uriya musaza ufite umubyeyi ukunda kuza hano n'abari abana mwigana. Rutema yeze niwe namenyemo. Ubwo ikintu twakoze twaragurutse turagenda. Tumaze kugenda reka tugere ku gasozi hejuru. Dusubije amaso inyuma tubona aho tuvuye inzu zirimo zirashya. Urumva we Prince mama yaragufite. Ubwo nta kindi yakoze yahise akunsigira. Twibutse ko Karine tumusize mu nzu nkuko nayabwiye Karine yararyamye. Ubwo ngubwo icyakurikiyeho nta kindi. Yahise nyibutsa yuko Karine tumusizeyo. Urumva? Karine mama ahita yirukanka nkajya kumuzana. Mama ageze yasanga inzu yamaze gushya. Areba uburyo umwana agiye guhiramo. Mama ahita yinjira mu nzu. Urumva? Mama ahita yinjira mu nzu. Amaze kwinjira mu nzu akuramo Karine. Urumva? Karine mama amushyira mu gituza. Niko kubona mama ahinduka guke hejuru ya Karine. Mama arashya hejuru ya Karine amukura mu nzu irimo gushya. None koko. Ubu nta soni mama ufite. Iyo dusigarana na mama akatwitaho mwarangiza mukamubabaza mbe nakakageni. Mama. Bakora mwana wanjye. Karine ngayihanga. Ariko byose ni mwebwe. Koko. Mama tubabaye n'abatwaki. Nga tugende mu nzu. Muve hano hanze. Ako namwe nimwadubwiye ukuri. Mama we ukuri ko. Kurya gusa uza nijoro bisa nyine nsi tumenya amasaha yo gutaha Gusa nicare mu rugo nk'abagore. Wagenda, ibyo bintu njye ntabwo nzabibona n'umugabo w'umunebwe. Ngeze Umugabo w'umunebwe gusa udashobora kugira ikintu yibwiriza. Ko digatire ko izuba rya Gira vuba kandi. Byaba ikibi tugisoje ubundi se mugore mwiza. Oya, ugomba kwisubiraho kabisa, ibi ntabwo nabivamo. Impeshyi imeze nabi. Ubu urabona uyu murima wose tuzawuhinga tukawurangiza wigira gutya urara mu gasozi. Ubundi Kandi uriya mugore kwa muze niwe ukugomera. Kagira inkuru. Kagira inkuru mwabaye. Kagira inkuru se, kagira inkuru, uzi ko aho mba nicaye ntaba Angomesha mfata ate? amakuru yawe. Angomesha ati. Wirirwa utunetse akabona ngo nuko umugabo aba adahari. Nawo hano turahinga ikibubizera kuko ryari mu ivumbi. Uratangiye kandi, nyamara iyo wicaye ku isahani ntabwo ibyo ujya ubivuga. Ko se mba nakoze? Aricara akarya nk'uwicariye umwobo. Bose sinzi bumvi niba bizera. Ariko ubwo uri guhinga gute? Reba ukuntu uba uri gusiba mu murima. Subira inyuma hano, ibyo byose ugenda usiba njye ntabwo nzabivamo di. Amazi. Ubu urabona njye ndi guhinga nsibasiba nkawe? Turebe ko twakira umubyizi we uyu munsi. Reba ikibi kigiye hakiri kare. Hakiri kare ariko uzi. Prince, byose nakabisanze hano, mbona nagusize nk'umuntu mukuru koko. Nimba ntari n'uwo ugomba kurebera hano ukamenya ukuntu ugomba gukemura ikibazo cyaho, ahubwo ngasanga ariwe wateje ikibazo. Nawe Karine, ni nka yose, nubwo uri umwana, ariko hari ibintu mba nsanze wikora bidakwiye koko. Mami, tubwize. Ubu wamwumva yagira ngo iki? Tukareka kukubaho. Uzi ko nta soni mugira? Ngari muceceke rero. Ntabwo ntabwo, sibyo? Muceceke neza. Oya, ibi byose ni mwebwe. Prince, wowe mba naragusize hano nk'umuntu mukuru, urumva? Prince. Prince, none ugasanga ari we wateje ikibazo muri uru rugo. Ariko rero mwamenye ukuri buza. Nawe Karine, nubwo uri umwana, ntabwo nagakwiye gusanga mwagize gutya mama. Ubu wabumva yagira ngo iki? Mama, tubwize. Imbabazi mwamye. Mwihakana umubyeyi wababyaye. Tukareka kukubaho. Ntabwo gutekereza aho twaturutse, ubuzima twabayemo, twaba tumaze kugera ahangaha, iri terambere ryose, nubwo mama ameze gutya niwe turikesha, yadusigaranye turi bataraturera. None namwe murimo mugira gutya koko. Nawe rero ndabanza. Wajya kubaza agaciro k'umubyeyi. Prince, ceceka, sinshaka no kongera kumva aho urimo kurira. Karine, nawe ibyo ngibyo wigira ntabwo ushaka, urumva? Mama. Ceceka mwana wanjye. Muceceke, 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 muceceke! Ibi byose ni mwebwe. Mama, Prince, muceceke, ntabwo ibi byose wakabyigize wowe. Prince, ko naragusize hano nk'umuntu mukuru koko, wowe naza musanze ari wowe wateje ikibazo kingana gutya mu rugo. Nawe Karine, nubwo uri umwana, ntabwo nagushyigikira amafuti yawe. Ntabwo ukwiye nawe kuba nsanga kugira ibi bintu, ibi byose ari hejuru yawe koko. Ubu ngubu wabyumva hanze aha yagira ngo iki? Turimo kwihakana umubyeyi watubyaye. Mama. Murebe iterambere tumaze kugeraho ryose turekesha mama, nubwo ameze gutya yadusigaranye turi imfubyi araturera. None koko iki nicyo mukwiye kumwitura? Ubu nta soni mwaba mufite mwebwe koko? Njye ntabwo nabishaka. Abantu bazima muzi ubwenge, Koko uwasanga mama aryamye hariya nk'uko bisanze yavuga ngo iki? Twahinga, ariko none do hasigaye ubutayu. Uturira agatindi gasa n'urutema yeze nyagutumye ibitsi. Uraho gafu. Uraho gafu. Uraho neza. Oye. Patri. Amakuru. Amakuru. Ndaho. Yeza uzwi. Iteka ryose. Ko ndeba asa n'akavumbi kakurenze, urajyayo? Ubu nari nje kukureba. Ni ubuhoro se? Ubu nari nkuzaniye inkuru nziza. Imana ishimwe. Ubu ngiye kujya kwivuriza hanze. Ibi bintu do. Niko materi, amafaranga uzayabona. Mfite abaterankunga. Oh, amena. Ahubwo indi nkuru nziza Ni iyihe? Akira. Ura ego. Abana ngiye kubasiga kwa Rutemayeze. Kwande materi? Kwa Rutemayeze. Kwande? Kwa Rutemayeze. Ariko Inkuru si materi, nziza. wawe umupfa, wawe umupfu pe. Oya. Reka nkubaze. Kwa Rutemayeze? Niyo byagukoreye? Ariko se ko yaje kunsaba imbabazi, nanjye nazima zivanye ku mutima ko twi. Ariko materi, kamanze nkubaze kandi usubize ntumbeshye. Ufashe injangwe ukayisiga mu mbeba zikorera iki? Injangwe irya imbeba. Injangwe nini, imbeba nindi? Injangwe ni Rutemayeze. Gusa nturwiciye, nturi kubyumva. Ariko nta kibazo, naramubabariye. Enda. Ngaho. Nzasigara nkucungira. Uzanansengere. Umugore w'umupfu aramutwitse, aramuhishije, arasa nk'umuneke. Sigaye sinkubujije njye gafuku nzajya kare njyame kare, sinzakora no kwa gasiga. Narebe ko yagize umusozi wacu kanigendere. Uriya mugore yawe umupfu, yawe umupfu, ni ukuri kw'Imana yawe umupfu, ngo ajya gusigara ko gafuku naragoye rwose. Ndakwemera, ndakwemera, Yesu ndakwemera, Yesu we ndakwemera, Yesu we ndakwemera, Yesu we ndakwemera, Yesu ndakwemera, mu ntambara ndakwemera, mu makuba ndakwemera, Yesu we ndakwemera, Yesu ndakwemera, Yesu we ndakwemera, Yesu we ndakwemera, Yesu we ndakwemera. Prince, we Prince, Prince, ngwino ndagushaka. Ariko mwana wowe. Aya. Ako si ubu wari ukiryamye koko Prince? Ariko si ubu n'ubu nabona ko bwagiye koko? Ngwino hano. Ase uracyari muri bya raporo namusize muri mo? Sha Prince rwose nawe uzahagera uzabyibonera pe. Uzabibona, ntugire ngo biroroshye, ubona ntaryamye wowe. None nasize wandika. Baramutse ariko. Aramutse. None mushiki wawe reba aba yabyutse ari mu mirimo, ariko wowe ukiryamye usibye naguhamagara ubyutse cyesangana. Ako yatse umuntu akirira isi mani. Prince nawe guhamagara mushiki wawe ndabashaka. Gira vuba vuba kuko mu kanya ndaba ngiye. Cyo anjye se ubu ngubu ase ubona bari hehe? Ari hanze, gira vuba vuba kuko mfite akanya gato hano ndashaka kugenda. Mwaje? Yaje. Mwicara aho ngaho. Karine, umeze mute? None rero ndagira ngo tuganire. Ubwo rero tugiye kuganira, ndagira ngo ibyo ngiye kubabwira Kandi mujye munega amatwi nka mukuru wanyu, sibyo Prince? Azi ko bamwe bafite ubwoba bwo kutubwira. Erega Prince, njye mba natangajwe n'ibyo nari nsanze hano nimugoroba, niyo mpamvu ndimo kubabwira kugira tuganire. None mwa bana mwe, dore ngiye gusubira ku ishuri ngewe. Kandi ubwo ngiye gusubira ku ishuri, ndabinginze ngo hano mu rugo ntazagire ikibazo kizongera kuhavuka. Aya ntacyo rega, na buri mpamvu byavutse ni ukubera ko tutari Ni tuzi kubera ko mutari mwatubwiye. Turimo kumwe mutatubwiye gahunda uko zesitaye zose, urumva ko muzitubwira rero. Kandi nimba muri hano, byose byakuba ari amahoro kabisa. Mujye mufasha mama imirimo yose. Eh, mama. Turamufasha. Mama ntakwiye kuvunika. Tumukunda. Yaravunitse bihagije, ariko igihe kirageze ngo natwe tumwiture. Aya nta kibazo kabisa rwose. Rega buriya biriya byose byatewe n'iki? Ni abapolisi mwize mutubwira uko gahunda zimeze, nta makuru twari tubifiteho. Ndabumva. Ubwo rero urumva ko nta mpamvu. N'ubu ndacyababwira mwa bana mwe, iri terambere ryose mureba tugezeho, ibi byose turabikesha mama nubwo ameze kuriya. Ariko rero wanjye njye nanashonje, si ibanga. Nicyo nakubwiraga. Nibyo yatubwiraga da. Ni ukuvuga ngo njyewe ndagiye, ariko mwa bana mwe, ahangaha ni mwebwe mbamasigiye. Nta mpamvu yo kugira ngo nze hano. Nta kibazo, nta Uretse ko ari zamu warebaga biriya bintu, ubu ngubu ejo iyo havuka abandi bantu byari bigende gute? Ariko rero Mwese ntabwo ari mwe mutari mwaratubwije ukuri. Ndabyumva. Noneho mwabana mwe, nongeye mbasubirire, iri terambere mureba, nubwo mama yadusigaranye turi bato, iri terambere ryose mureba ni mama turikesha. Ngira ngo aho mwabyirukiye murahazi, nubwo njye mpazi kubarusha. Aho turahebuka da. Niyo mpamvu mubona aha hose, ibi byose tugezeho ni mama tubikesha. Nimba ngiye ku ishuri, ngomba kumenya ngo nsize abantu inyuma, nkamenya ngo nzasanga mu rugo nta kibazo cyahabaye. Aya nta kibazo ariko. Nta kibazo kizaba. Ubundi se icyo usanzwe uzi koko? Nta kibazo rwose. Kandi nundongeye ndabibasobanurire, mube hafi ya bari abana, mujye mubwira ko bari abana bo kwa Rutemayeze aribo babafasha ku ishuri. Ni n'abahanga ariko. Barabarusha ubwenge, ibyo babarusha ubwenge mureke abana bajye Iyo babasobanurira. bibera abantu muri computer science mu wa gatanu. Nibyo rero, bagomba kubitaho kandi mugafatanya kugira ngo namwe ejo muzagira heza kandi muzagira ejo hazaza hanyu heza. Kabisa rwose nta kibazo. Rero nibyo nababwiraga. Urabona ngiye kujya ku ishuri, ariko nubwo ngiye kujya ku ishuri, ndabinginze ngo sinzagire ikibazo nzongera kumva kiri hano. Ariko rero nanashonje manzi. Ariko nawe n'inzara yawe. Aho se n'ibyuka. Turaganira se. Yego mama. Karibu ku meza. Dore utabaye umuhungu wawe. Meza asigaye afite muri iyi minsi. Kari tugende. Nabonye ngwino. Karibu ku meza. Ayo amahoro y'uyu munsi ariyo yanjye sira. Intebe yanjye ni iyi. Wowe ndakuzi, ndakuzi. Nzandikaho n'izina ryanjye. Reka dusenge, sibyo? Yego kure nawe. Usigaye mpinga nyamara wabaye umukristo. Yego mama. Bwadusenge. Uwiteka Mana nziza, Mana idukunda, Mana y'icyubahiro, Mana nyir'ububasha n'ubushobozi, wowe uduha ifunguro nk'iri ngiri, wemeye ko kino gitondo cyiza kandi cy'igitagatifu tubyuka duhumeka umwuka w'abazima. Turindire kuri iri funguro rya mu gitondo tugiye gufata, maze uduhe ubuzima buzira umuze. Duhe ubwenge, ubumenyi n'ubushishozi, duhe kubaho turi igisubizo cya benshi kandi tubere inyigisho benshi batubona. Uyu muryango uha umugisha kandi uhe kumvikana no gusabana. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Nawe. Iri sengero. Karine ndabona yaramenye kwakira abantu. Se ni Karine wenyine? Simbonye na cya Prince kizi gusenga. Karine we, menyereze nyine uko uzakira abashyitsi mu rugo rwawe nyine. Mama, njye unywa icyayi cyinshi. Ariko Prince, nawe usigaye ufite inzara. Ariko niba mama none narumiwe. Yesu reba. Nina kubona amazi nina saa kumwe. Cyaramo amazi. Ariko amazi ni ingenzi mwa bana. Sama Prince. Reka njyewe. Amazi rero yahora mu kanwa. We Prince ni umuzi. Umunani w'amazi. Icyinshi ni iki, icyinshi ni iki? Yewe. Ako. Ako Prince, icyo nibyo bari Afite kutujyana. apeti muri iyi minsi, mumwiteze mbese. Njyewe icyinshi ni iki ngiki. Prince ndamuzi. Atambwira ko isukari yose nyuma mu cyayi. Mwakira isukari nyinshi. Ako Prince, ufite isukari nyinshi utari Mama, mwakire niba ari ukubiratisha. Prince kandi Prince nawe. Prince kandi. Ariko se mama? Ahubwo mama. Ariko wari umeze neza, nta kibazo. Buriya naje nijoro nihuta, nsanga biriya mwarimu twaryamye tutanaganira. Prince, rwose nawe buriya ujya untungura, ariko dondebera. Ubu ari kuri WhatsApp, ubu ari kuri Facebook. Umuhungu wanjye aza nigenda gusetsa Ubone gusa. kujya kuri WhatsApp. Bataraza kuvugana radiyo. Nabaye ikibazo ahanga cyane n'igisubizo. Akoze kare ko ndeba uba utureba gusa ukimwenyuza. Abafite udusoni. Kuganira na mama wawe akwigishe kudutekera nk'uko yadutekeye Ibyo gutya. byari ibya kera. Wabaye inkumi. Ubu narakuze, mbona narakuze wowe. Ndabitangaza ibindi ndaza ndarega. Nta kibazo. Nako ndi batayarega. Ntufite iryawe se? Ariko Nutari Prince arari. Ariko rero urimo buranacya, ngiye mama, ngiye kugenda rwose. Uzi ko ngiye kujya kwivuriza hanze? Uzajya mu ntege. Cyane, ubu ngiye kwivuza ibintu byo mu maso neza, babimvure. Mama azasa neza. Agiye kujya Agiye kumera nk'aya filime nabonye, umuntu ushya bakongera kumuvuga ku kinyamakuru, bakoze indirimbo kandi muri filime yapfuye. Ubwo se ugiye ukuntu usa. Niyo nkuru nziza se, ngiye kubasiga ku mutima heza. Prince, bimeze bite ko ndamwese muhindutse? Mwikanze. Ase ubwo wowe wabonye umuntu ucukura umwobo? Ako njye naraguma ibintu njye naraguma. Wabonye umuntu ucukura umwobo, yarangiza agashyiramo icyuma, akitora akenagamo? Wenda hejuru y'umwobo wagenda uhatambatamba, ariko ntabwo wakenaga mu mwobo. None se Ninde azajya kwa Rutamayeza aha ngaha? Prince. Ibyo ni Ninde byo. kwa Wajya kwa Rutamayeza? Nibyo kuko ngo ni ikirara, njye ntawajyayo, ntawajyayo buriya. Karine, nawe ntabwo uzajyayo? Ntabwo bishoboka kujya kwa Se Karine. Ntawajyayo rwose. Abana baho ko mbona mukinana munigana? Hakoze pure, reka mbabaza. Kubera iki mutajyayo? Si mwebwe nimugoroba twaganiraga mumbwira ko abantu bo kwa Rutameza ari inshuti zanyu, nabo mugenderanira, ndetse ari nabo babafasha ku ishuri? Yasa kubivuga no kubikora mani, ahubwo nirire mbyihorere. Kujya iwabo. Mu ntege amatwi, none reka mbabaza, duhitemo se mama areke kwivuza mugende munsubiza, agume gutya? Noneho se nanjye kugenda ku ishuri mbireke, tugumane hano, mugende munsubiza? Karine, wifuza iki? Nyine mama najye kwivuza. None wowe reka ishuri. Oya, ntajya kwivuza hafi wa Rutamayeza, use uzana dusiga. None se? Rutameza hari ikibazo? Abakire bose duturanye bakire bakize nkatwe, ntuzijye mu batindi kuko kwa Rutamayeza. Kandi Prince, byose ni nkaho bitera. Ariko Prince, reka nkubwire. Ariko nta kibazo muri rugo, ndabyemeye. Suzi. Ni ikibazo muri rugo, ndabyemeye. Ako. Ndabyemeye, oya, ndabyemeye. Prince. Ahantu hose. Prince, kugira ngo mama ajye kwivuza, reka. Mwabana mwe, mwabana mwe. Oya, ikibuye cyose Mwumve njye mbabwire. Mugende, tugende. Umva Prince, muneze amatwi. Ndakumva. Uru rugo hari umunsi ntasangamo bari abana barimo kuganira. Kuhasanga bitandukanye kujya iwabo. Uriya mukecuru, uriya musaza mubona badahora aha? None karimo nshuti mubizi dufite ikibazo twagiranaga ko bakibabwiye ko nta kibazo. Mwabana mwe, ikintu kibavuza kujya kwa Rutamayeze ni iki? Kugira ngo ujye ku ishuri Njye na rwose mama ajye Imana. kwivuza, turemera tujye, mama ujye kwivuza, sibyo? Nuko rero. Mama wanjye akire. None se nyine ikibazo mufite ni ikihe? Nta kibazo. Kwa Rutemayeze tubanye neza, mama yarabasobanuriye, nta kibazo tugifitanye nabo. Kiriya ni igikorwa cyo kwerekana koko yuko nta kintu tugipfa no kwa Rutemayeze. Ikintu cyakuza kujya kuba kwa Rutemayeze ni igiki? Prince, wowe. Nta kibazo, nzajyayo yewe, sinabyo. Mama bazajyayo. Muri abana beza cyane. Uzajyayo. Ndabakunze pe, cyane, ariko murashimishije. Ubwo usavuga ntabwo bivuga bizazana. Njyayo mbebe. Ugomba kugenda nyine, nta kundi. Mama, ntabwo ngira isoni. Wabaye inkumi noneho. Narakuze. Uzi ku ishuri nabo barazi ko ntabwo isoni. Ni byiza cyane, kujya kwivuza hanze. Ngwi Imana ishimwe mama. Sibabishimishije se Prince, kutishimye? Ah, nishimye. Aha, ni byiza cyane. Mama, nta kibazo kujyayo. Mama ajya kwivuza, Prince. Ya, nta kibazo. Njye bazi no kunanira rero, nukuri ko Imana n'ihene zanjye zabwiriye. Ibi si ibibazo ra? Mana yanjye, hakuno wavuga Rutema yezu ukajya ukirirwa amahoro amahoro. Enda wahenewe. Ziba zashonje, abazigaburira imihati cyo gukora umutindo w'umugome. Kuva na kera ubugome barabuhoraga. Zashizemo rwose. Ariko mu minsi mike ndaza kujya mbitaho. Ahubwo uri n'ikigo, dore umuntu azakubeshya ngo yaguhaye imbabazi, maze ubundi Tubone mwana wanjye, ariko jya unyumve. Unyumvira mbisobanure neza. Wajya uhagarara imbere. Ndakwemeza ko yampaye imbabazi. Uhagaze imbere y'ababyeyi. Dore yagiye kwivuza hanze. Ukabahumbaguza umunwa yawe usohora. Hari amafaranga wamuhaye? Afite abaterankunga. Reka mbabwire, ni uko nyine babahaye imbabazi, naho ubundi bariya bana ntabwo twari kwemera ko baza hano, ariko ubwo nyine ni uko baze. Niba barababariye. Ahubwo mwakoze kubyumva. Baze nyine. Murakoze. Muraza kubona mu minsi Nta ya kibazo, ahubwo tuzabana reka neza kandi. tujye kubazana mwe muramukorera. Ni n'abana beza. Murakoze kuba mubyumvishije, murakoze kuba Murakoze cyane mubyumvishije. rwose. Sawa. Mwama mwababaga. Aba rwose ariko zarahindutse. Nta kundi, ntacyo twabigira, gutekana nicarira umunsi wose niriwe niruka. Hakuba babatindira abana, reka gase kuramo ise. Kare nka zatwe va hano. Bose. Abasi bose. Se ndase uko yabaye abantu bagiye. Arapfuye bose, komera, bravo. Sinakukora. Ubwo ubwacu nibwo uzagira igihe wagendeye. Ubwatsi bwarabuze bose. Ubwatsi bwarabuze. Bwarabuze rwose. Ariko sha. Niko gasekura mise. Ibi ni icyo wanyahariye mu. Bose n'urubingo. Ariko ubwo abakobwa kariye, kabakobwa kariye kadasohoka ko kaze hano. Kari he? Karame papa. Karame nkaye z'abatwa. Urakare ndakubwiye ubu ujya mu nzu kaya gatindi gasende gasekura misenyi akagabura muri mu nzu baramo iki? Rwose papa yakoze icyaha ikintu na kimwe. Yakoze iki? Bayi rebe nayo guhinga. Si urubingo se, hari ikindi? Uru ni urubingo. Iyi ni urubingo, ndabona. Ariko ko kabaye gati. Rwose papa urabona ko ari urubingo. Uru ni urubingo. Ni urubingo rwose, none se ubundi byagenze bite ko ubona utwuka inabi cyane, byagenze bite? Bose n'urubingo. Uru ni urubingo. Bwarabuze bose. Gasekura misenyi reba ukuntu yanyikishije nk'ubwatsi, reba ukuntu imyangi inkuru yabaye gasekura misenyi umaze no kuntu nasize ikibazo cyawe rwose. Bose urabizi uhemba neza rwose. Ndaguhemba neza nyine, uraryohana nk'intumbi ya munyaka. Inga siko kazi se yasabye. Kano kazi yasabye kandi nabwiye uyu muhungu, uyu mukozi nabonye meze nka. Nuse unataza ubwatsi bwo guhinga. Ubundi se bayahanywa amazi. Bande se ubundi amazi rwose nayo yayo. Bose dore amazi yasigaje ngaho. Ariko banze mubaze, urananyibagisha. Amazi yasigaje ngaho. Urananyibagisha mbara ku muhanda, hariya ku muhanda. Rwose. Ariko Matilda mbwiye hariya. Nuse bigenze bite rwose ko mbona rwose udatuje mu mutwe, byagenze bite? Ngo agiye gusiga abana ku gatindi gasa n'urutima yesi. Mbe. Nawe bikubabaza nyine ubyumva, umva ukuntu biteye isoni. Ariko papa ubwo urumva iki ari ikintu cyatuma utwuka inabi? Ariko icyo ni ikibazo kibaye kijya urumva kitumvikana, ariko kwanza uyu mukozi ibintu yashyize mu mazi mo hano. Nuse urabona atari amazi. Ariko umukozi yashyizemo hano rero kaje kaba kananiye. Ariko se ko mbona uru rugo habaye iki? Ariko nawe uri mu nzu aho ngaho, ntubandagare mu nzu aho ngaho, reba ibyo bikora hariya, urebe n'ikibazo cy'utega hariya. Nese papa habaye iki? Habaye iki se kariya kaba kari mu nzu? Reba uriya mukozi gasekura misenyi ari kwishyira ubu ni ubwatsi. Ibi ni ibyago. Ibi ngibi. Ibi ni ibyago papa, ibi ni ibyago ni ukuri. Ibi ngibi. Oya papa, ntukarenganye Ibi byatsi byo abantu. gukoresha iki? Usanzwe urakara gutya? Ubaye iki gituma ukubita abantu urwana? Ikintu mbaye Reba ukuntu ugize mushiki wanjye. Nakubwiye ngo mvuye ku muhanda ruguru hariya, umugore wa ntuza ntamuvuze wakoreye kanazi ko kantuza ibintu simbimuvuze, wa mutindi gasanga muvuze nererwa ni cya. Mbwira, papa, Rutema Yesu. bigenze bite? Mu Matilda ngo gusiga umwana abana ariko Rutema Yesu. Nese papa, abana basizeyo ko biyunze, ibyabaye ko byarangiye, ikibazo ni iki? Nawe mva imbere muri bamwe. Nese papa, bimeze bite? Muri bamwe mumva imbere kandi ngere no mu nzu. Papa, nyamara ugomba guhindura Oya. imyumvire. Oya, njye ntabwo mbyumva, ndakubwiye ngo sinshaka kumva muvuga kwa Rutema Yesu hano. Tubyihorere. Wumva Papa, imbwa n'umugabo. tubyihorere. Nzayibona. Gusa ugomba Wumva guhindura njye imyumvire. nzayibona, reka mbe ngiye mu nzu, nzayibona. Sawa papa, tubyihorere. Nyina zimbwa zawe nibwa mvureka nyina arabisiga, nta bandi bana mfite, arabisiga. Icyo mubwiye ngo arabisiga, nta bandi bana mfite, none ibyana biri bipfiriye ubusa, yo twe mpfa nkabahamura akitwa gusa. Ihangane, ibintu umusaza agukoreye ihangane kabisa, ukomeze ukorere inka neza, uyihe ubwatsi, uyikorere akazi kawe nk'uko wagasabye, ibi bintu bizasobanuka, ihangane. Ajye kureba mushiki wanjye. Ata mushiki wawe, ihangane, ni ukuri, ihangane, haguruka, icecekere, ni ukuri. Njye ntabwo nihangana, Ihangane, ntabwo icecekere. Ibintu papa byumvikana. akoze birababaje, nanjye ndababaye, ni ukuri, ihangane, ihangane, uhaguruke. Akora amazi yose menye bareba kino Oya, ihangane, uhaguruke, ni ukuri, ibintu papa akoze ntabwo ari byiza, ihangane. Iyizire twicarire hariya nkubwire. Ngwino twicara aha ngaha kuri iki gitsina. Uyu munsi bosi yabaye iki da? Noneho ay'ukwezi ntabwo azayampa pe. Aha ibintu birakomeye, n'amazi y'inka yasigaje ayo mumenye w'umwana we. Ngenda ndaza gusezeranya itahe ntahe ga ntahe. Igice yari yarampaye aya ndazayajyanye, ntabwo mbishoboye. Nawe uri nka sobuja, barananiranye aha. Ni ukuri, ibintu papa akoze, wihangane, ni ukuri, icecekere, icecekere, ni ukuri. Urabizi ko ngukunda kandi na papa aragukunda, ntabwo Ubundi akwanga. se uriya ni data cyangwa Uriya ni ni data. data? Ibyo nkubwira ni ukuri. Umva, ahubwo nkubwira ikintu gikomeye tugomba gukora. Ibintu birimo biraba birakomeye kandi tugomba bibaye. Ibintu papa akoze ntabwo ari byiza, ariko ugomba kwihangana. Izi ni ingaruka z'amateka yanyuzemo, ni ingaruka z'amateka twese twanyuzemo. Tugomba kurwana urugamba, tukamusobanurira, agahindura iriya myumvire. Ariko nyine Urumva? nawe uzajya umba Oya, hafi. nzakuba hafi, ihangane, tumusobanurire ahindure imyumvire. Ni ukuri, ugomba kwihangana, ibintu ukabyibagirwa, tugakomeza tukarwana urugamba, kuko ni ibintu bikomeye. Iki gihugu gifite urugamba rukomeye, tugomba guhindura abantu bafite imyumvire nk'iriya, urumva? Nta kibazo. Komeza wihangane, papa ntumurakarire, umubabarire, ntumwereke umujinya, ibintu tubikore amahoro. Ariko sha, aba bana byamaze no ko ibigenda mwasigiye. Turakumva papa, turakumva. Muranyumva, munyumva? Turakumva. Agatsinda korotema yeza na cya kikozi nicyo kiba cyabiri. Ndashaka kubaza umuntu watetse uryo ninde? Oya, ibiryo birahari, ibi ntabwo Ibiryo birahari, ibishirira. ibiryo birahari, ibiryo. Ibiryo ku meza birahari. Tugende kurya nuko Tugende papa, kurya tugende kurya muri kandi ku meza ibiryo papa, birahari, noneho nta twabiteguye. kibazo tugiye Ntugire kurya. ikibazo. Turanasanga. N'akagwa karahari, ntugire ikibazo, ndabizi ko ukemera. Ariko bana banjye bake mbabwira. Oya, humura, tugende nta Sinshaka kuba rotema yeza. Papa, ibyo tubyihore, ibyo kwa Rutemayeze tubireke, tujye kwirira, tubyihore ibyo kwa Rutemayeze. Naho ndetse bavugaga ngo sha mu rugo amazi ariyo rwose. Mwebwe si ko wanyu ari abakire nyine mwagafashe. Ariko buriya mwebwe ntabwo yahagera. Umva, nawe twarenda kuhagera tu, ariko ndarushye musaza. Siko nabizi icyo yabaye ubundi kugira ngo mbire icyuhe kereka nk'umupira kuva mu gitondo ya nimugoroba, ariko mbona nagusize ngenda umusore, ntugire ngo Amva njye wese shaho ko ari ubwa mbere uvomye. Ah, turakubona i Kigali man. Ariko se mwana, utwo ni uduki noneho twitwa ngo iki? Atwita ayibane, utu turi dutuma izuba ritakugeraho. Reba se, reka nambara urebe, anapfa kumenya ko ari njye princess. Reka reka, ni umusaza kabisa. Agira mbara nawe turebe, nawe uratuba kuyoberwa neza neza. Oya do mutonde gutya nyine. Byaciye. Tuzagaragara. Sha, tugenda reka, wabona na mama wawe ubu ngubu yenda kuza. Asigara ari umusitari. Na amva njye se ho waza unambwira. Amana, ntabwo urungisha kuko amasomo. Umva, ibyo ndabikwigisha, urumva, ndabikwigisha ahubwo wowe yaba urabona tugiye kugerayo. Nabuye amazi ahantu hose. Genda, narushye. Yego, kiyo shawe ubundi mbere ikiyo nakoze siporo nyinshi cyane, ariko mba nagusize. Aba wansize man, wowe ntabwo umenyereye. Azi ko waruguye man. Nariguye kabisa. Ahantu utahamenyereye shawe. Zo kareze kandi zo kanyishe man. Ntabwo nareka kukwica. Iyo nza telefone yanjye agafotora hari ahantu bazahereka niza kuri WhatsApp bajama twigana. Ndananiwe. Ngavo ito ako akantu nakuzaniye man, akarese ako nakweretse. Man, sha, uzi ko man, aka ngaka uzi ko kari kariho Yesu. Man, ibintu turabikora mu rugo. Kabisa. Akira ahubwo. Ni bwa bucensi kabisa. Aho ndakwakije, dore reba, dore naguhaye. Wese ubinyakase? Oya, nta. Ewa, nari nzi ngo urabinyatse kabisa, ikintu mpaye ni hatari. Mama, tutasha tutata twatinze ibintu ndabiguha. Akundi ubwo uba wiyumvira iki igihe uba wiyumvira uba ushaka kujya kunywa inzoga nta n'ikintu wakoze? Urangiza n'icyoki, ahantu haranakomeye. Ndabona pe abagabo barakwira. Inzoga zawe zinyaki. We naguye hano imba ari ingiga y'igiti, simbizi. Wowe nta mazi ushaka? Inywa, waba uzi ibyo ukora, nta mwanya wo kunywa nabona. Inywere rwose. Inzoga ziba zanyakiye rwose. Zitakwakira se? Utanywa y'agacupa uri umugabo gusa, waba wicara mu rugo nk'abagore, ukazamenya ibijya imbere. Wari ukwiye kwisubiraho kabisa. Ndanitemye noneho rwose. Ariko noneho Marigarita naragowe. Wese wanteye umwaka. Rutemezi, Rutemezi, uragapu! Nk'ubwo uba witemye ureba iki? Ariko wagiye ukubita isuka nk'umuntu w'umugabo. Reka numva Nkinga hakomeye. yiyumvira. Yanga inka zo Nyamara kwa yicaye ku isahani wagira ngo bamumennyemo esanse. Inka zo kwa Kamari zahinduye inzira, wagira ngo niho hahindutse mu Zirinda muhanda. zijya kwihindura inzira se, uba wagiye hano bagiye kubunga? Hose ugira ngo na nimugoroba. Ngo basi se wicare nk'abandi bagabo na kabukira. Kugira ngo mpinge n'ikigoroba. Telefone so. Wabona ari ba bagore bawe birirwa bahamagara wagira ngo agira bizinesi. Kutinya Alo. kwitaba ariko. Haro. Hano mbona umukobwa hano. Kureba iki gihe. Wii! Zanyica rwose. Makarine! Iryo jwi numva. Haro, haro, haro. Muraho, muraho, muraho. Mubwire. Kurasa ryari? Yahagera. Imarange numva. Imarange numva. Haro. Ngo mwakize tujye kukwitegura nta kibazo. Sana duta. Yego ubu ngo twe twagiye mu murima. Reka dutahe tukwitegure. Ubu n'umubyizi twari tunawugwije dutahe. Eh. Tahe rwose tujye kubwira abana inkuru nziza. Iyi nkuru ntabwo twayihanganye. Gatashya niko n'abana ndahirwe rwose. Ubundi Ariko abagabo baragwira. ubundi nari nakomboye kinkura mu murima. Nk'uyu ko tubona undi umukozi wawe. Abagore niko mwabaye. Hano gushaka Rutema Yesu ni ukunyoga zigahera pe. Washatse utambona. Cyane. Wumva ujya imbere umugabo niwe ujya imbere. None se ubundi yakubaza iki? None se bigenze bite? Nta kibazo, ihangane dutahe, ihangane. Ubundi kiriya kintu kibazo iki? Harya ngo turabukora? Yatubwiraga ngo turabo kwa Rutemayeze. Ubundi se ubundi Rutemayeze yakoze iki? Harya Rutemayeze, bino bintu ndabirambiwe, ndabirambiwe. Ku ishuri ndakubitwa, muri karitsiye turirukanwa. Rutemayeze, Rutemayeze yakoze iki? Njyewe rero njye ntabwo mbyumva ibintu Rutemayeze yakoze. Niba ari na papa, twebwe ibi turaba tubimenye. Ahubwo tutahe vuba, tutahe vuba batubwire ko Rutemayeze Twebwe yakoze iki. mureke dutahe. Ndimo ndarota. None Matilda. Yewe, murivugisha. Matilda, urava he? Ubu mvuye hanze. Uraho. N'abana. Yarakuvuganye. Cyane, ubwo narakize nta kibazo. Nabaye Cyane. umuntu muzima. Ubu nta kibazo. Gatene Gasana, Rutemayeze yarakwishe. Yagiye kureba abana mu murima. Neza, yarakwivuganye, waragiye umuzungu neza neza. Cyane, ubu narakize. Nta kibazo, nawe urabibona kandi. Ariko naragucunge, Rutemayeze yabaye umuntu. Abana be ntiyigeze abafata gikoko. Gusa sinabikubwiye. Yarahindutse, yabaye umuntu muzima. Ha! Gira ugere, nabonye barimo kukwitegura. Nanjye kaze njye kubwira abana nze tugure uwo munsi mukuru tuwusabane. Yego. Ariko mana we, Imana igira neza. Urakize. Nabonaga Rutema yeza yarakwishe. Barakuvura urakize. Reka ngende izi mpunzi mbwire abana bawe. Noneho ijoro riraguye pe, ariko abana banatinze nubwo bwose nanjye narahisha ko bari basanzwe baza kare. Umunsi byagenze gutya cyangwa n'imodoka zabagonze sinabimenya. Ibi byo noneho ni agahomamunwa pe. Ibi byo gutaha amajoro ntabwo nza kubyihanganira. Ibintu njye ntabwo nshobora kubyumva. Yewe nanjye rwose sinshobora. Kugira ngo turimo guhunga abagabo bo ku gasantire, hanyuma barangiza tukaba tutashyira ijoro. Reba iri joro ni ukuri hejuru ya kiriya kivuna. Bagombe badusobanurire. Bagombe badusobanurire uko byagenze. Ndazishyiraho pe. Harya ngo Sharene ntazikunda, ntarazirya se, ntazirya ibyo yigize arumva nari mu gisirimu ni kwa minisitiri ku buryo tutarya imboga. Ndagomba kuzishyiraho n'ibishyimbo mbivange nteke ibiryo bya kinyarwanda. Ibiryo by'iki gihe nibyo bisigaye bitera abantu indwara z'urudaca. Udushyimbo natwo ni utugogo. Imboga baba banzaniye ni bwoko kira hakundi bano bacuruzi. Ewe. Ariko Marigarita nagora ikintu gituma Sharirene bava ku ishuri bakaza bakinjira mu nzu batamvugishije niyihe mpamvu? Habaye iki? Ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva pe. Umva none hebe ndabirambiwe. Umva jyana ibintu byawe, ibintu byose twabimenya. Erisa habaye. Umva ndakwiyamye. Umva wa mwana we, impamvu uza N'ikindi gihe, n'ikindi gihe. Habaye iki? Muhereze iki kigoryi gusa. Umva turakubwiye ngo n'ikindi gihe wowe ntuzongere kwitwa mama mukuru. Ariko Marigarita nagora. Uraseka wowe. Wowe fata ibintu byawe maze ubundi ugende, nta bindi. Nta bindi. Umugabo wanjye. N'izi zawe ntabwo mwe mwongera kwinjira muri iyi nzu. Komedi zanyu naraze ubwo rero muragira ngo mwebwe uyu munsi ntabwo narakaye. Ibigoryi gusa ahubwo mwebwe. Mufite kutubwira ikintu tuzira aho tugiye hose. Ahantu hose. Ngiki? Ngikino ngo habaye iki Sharire? Ariko urabaza iki? Ariko ku ishuri mwariye amavubi cyangwa? Ikintu cyabaye ku ishuri mu nzira mugenda muza mutungana ni igiki? Ni wowe noneho wahisemo gutongana utaratubwira n'icyo data yakoze. Wowe na data mwakoze iki? Data we. Udatuma tukubahuka please. Ese uriya ni data cyangwa ntago ari we? Tugeze izi saha tuva ku ishuri aho tugeze hose baradukubita, baratwirukankana, baradutuka. Ahubwo reka mbabwire, nabonye ikibazo mufite, mwicare mbagaburire. Ndabizi mushaka. Twebwe twicara wowe utugaburire. Ntabwo dushobora. Uratugaburira twakwirukanye mu nzu ahubwo. Ariko ndashaka kumenya niba nubahohotera. Amagambo umva urisaza se, urisaza ibyo bibakumariye. Kabiri kangahe ubona dutangiye isaha? Ahubwo nyine sumva ahubwo dore kuva wabimbwa dore ahubwo ndashaka kumenya igitumye mugenda imihanda nyamara mumaze kwigira ibirara. Turakubwiye ngo wowe ntabwo ukiri mama kubera ko niba udatubwiye icyo data yakoze, ikindi ntutubwire icyo wowe wakoze, uratubwira icyo tuzira kugeza izi saha. Uratubwira icyo data yakoze. Twitonde. Nangirwa mugore gusa. Ahubwo ni ikigoryi cyonyine. Bihorere. Umva genda ujye kureba icyo yakoze, genda ujye kureba icyo arimo gukora. Njye ntabwo mbyumva. Ikigoryi cy'umugore kiratubeshya ngo ni mama. Rutemayeze, Rutemayeze yabaye Rutemayeze aho tugeze hose biraba ikibazo. Njye ntabwo mbyumva kugeza iyi saha. Ntabwo baruraramo. Ari we, ari papa. Igihe cyose tutaramenya icyo tuzira. Ntabwo bashobora kururaramo. Naza dusobanure, hagarara. Urajya kwica hariya mubiri. Kugeza izi saha. Twavuye ku ishuri. Twavuye ku ishuri tugeze hariya ku gasantere. Tubona umugabo aje twirukankana agasantere kose karahurura. Maze ubundi aratwirukankana ngo turaho kwa Rutemayeze, kwa Rutemayeze. Ngo umuki? Umuvana yatababazaga iki? Yatubazaga iki se ntabwo uzi icyo mwakoze wowe na data? Okay. Tubwire niba udatubwiye. Muri abahanga narabivuze. Uratubwira cyangwa ntabwo tubwira? Mwitondeho gato. Oya umwanya. Twitonde se. Mumpe umwanya. Navuze. Ntimugasuzugure. Ubwo niba ari umwanya, ubwo urashaka umwanya wo gutaha, ngaho ufata ibyawe noneho utaha. Kugera gute? Ariko nawe arashaka gukura ngo usumbe ijosi. Ahubwo uri ikigoryi. Umva, niba utatubwiye, twe kugeza ubu twababaye kuko ibyatubayeho, ari ku ishuri, ari mu muhanda, ari ku gasantere, aho tugeze hose Rutemayeze yabaye Rutemayeze. Ubundi yakoze iki? Ega tubwire ukuri, tumaze gukura, tubwire ukuri. Erega n'ubundi muri bakuru. Tubwire. Tubwire. Rero. Ni iki nari nararindiriye? Nicyo dushaka. Mbabwire rero, abana banjye, mwicare hasi mbabwire, mwicare. Ariko nawe ntabwo. Twebwe tubwire, ariko Mwicare hano mbabwire. kwinjira byo ntabwo. Aremera ko ndi nyoko? Erisa, muremera ko ndi nyoko? Ubusingibyemera. Utaratubwira ntabwo turabyemera. Mumaze gukura, nari narindiye ko muba bakuru. Igihe ni iki rero ngo mumenye ukuri? Niko dukeneye. Murashaka kumenya amakuru Warembereye ya ko tumera Rutemayeze? amahembe. Harya ngo ku gasantere bari birukankana? Ibyo yaba ari ibyo gusa. Iyo uba wabibonye. Yaba ari ibyo gusa, twavuga ko ari na siporo turimo. Mwihangane, inkongi, bana banjye. Inkoni, iki. Ahubwo tubaze ngo yatwirukankanye afite iki? Ibyo muceceke, nabyumvisha nk'umuntu mukuru. Ubuze igikapu cyanjye kiri he? Muceceke mbabwire. Bazakugurire bibiri. Muceceke mbabwire ukuntu byagenze. Rutemayeze ari wese muramureba, murareba umugore Matilda, umugore wa Karinganire. Muzi ko buriya Rutemayeze ari we wagize kuriya Karinganire yari afite abana benshi, umuryango mukuru, arabatima, arabica. Inde? Umva. Hariya mu bashuti bawe. Umva. Ntabwo nshobora kubyumva. Kugeza isaha mwana icyo kintu, ntabwo muzongera kutubyara ukundi. Elisa, mutege amatwi, mwihangane, ni nategetse ko mu abana bakuru ngo mbabwire. Kwa karindwi. Mama ba karindwi buriya yabaye kubera ko ya Rutemayeze. Muri abagome iteka ryose, mwatubereye abagome kandi mwarayamutse cyane. Rutemayeze b'umugome, nanjye nyoko wakwibyara mba umugome. Wowe ukajya mu buriri ukararana Ariko nawe ntabwo imyaka kubyara 10 nabi. N'ingahe ubizi ko yakoze ibintu nk'ibyo ngibyo? Naherekeje abandi mu marabyaye we. Nitwe tubaye noneho ibibazo. Nimba atari wowe wabikoze, ni gute munyitura igihe nyoko Muratubabaje, muratubabaje. Mukansebya imbere muri rino joro, abaturanyi bose Ariko bashaza. Banza utubwire ubundi papa wariye ngo atubwire ibintu nk'ibyo ngibyo. Ese se ni mubi? Ubu se tuzongera Ubu se murazongera kuvugana n'abari abana gute? Ibyo nababwiye ni ibyo ngibyo. Natebuka. Ni ukuri ko Imana, mwihangane. Wenda ntabwo. Ikosa nakoze ni Twihangane, twihangane, naze abidusobanurire noneho. Natebuka. Mumfashe, reka saze abibabwire. Ubundi kuki atari we Arababwiza ukuri birukankana? rwose. None se bananirwa kumwirukankana, none ni twebwe birukankana? Bakirukankana twebwe. Rutemayeze ntabwo. Mwihangane, nta kundi. Natebuka. Nyine nta miryango mwavutsemo, nta kundi byagenda. Naza tubwire nyine, nta kundi. Nagera mu kaje ngo Rutemayeze none no mu rugo rwanyu hakoranye inama. Cyokora ndumva njye mbanza. Ibiki byabaye mu rugo rwanyu? Yangirwa popiraje we, umva. Ko mugore mwiza, ibiki byabaye mu rugo ko nta mwakoze inama n'iki? Agera ayo mugore mwiza se, mugore mwiza iki? Ibi byose ntabwo ari wowe uba wabiteye. Ko se mu rugo noneho bariye amavubira? Umva, ibyo uzubaza umenye ngo dore ibintu byanyu ngibiriya twabasohoye muri iyi nzu, ntabwo ikintu. Wowe Rutemayeze n'umugore wawe, uyu munsi ntabwo mukibarizwa hano, urumva? Natwe ntabwo tukitwa abana banyu. Abantu bafite ijambo mu rugo. Ibi byose ntabwo ari wowe. Narakubwiye ngo tubwire abantu ukuri bakiri batoya, uranga urankanya. Njyewe umva mbabwire. Gatsindwa, ariko amatelefone. Ntayajugunye. Bwira icyabaye mu rugo, ureka guca hirya no Cyabaye hino. Cyabaye iki? Abana ndabona bagezemo bariya amavubi kandi wowe mbona kugira Hasi ubundi. Mwibwire. Ubundi ko ndeba aje afite isoni, ubundi ufite isoni ziki? Tonde, Rutemayeze. Wanasize mpashye, sinzi ikindi mushaka. Ugiye kutubwira ikintu gituma ahantu hose muri karitsiye tugeze dukubitwa, aho tudakubitwe tukimwa uburenganzira bw'abanyeshuri. Ufite kutubwira izina rya n'aho uhurira n'iryo zina, impamvu tukuzira. Bana banjye rero, mureke mbabwire. Umva Rutemayeze, abana ugomba kubabwira ukuri, nta na kimwe ukintu, bivuga byose, bivuga byose kuva kuri A kugera kuri Z. None se ubundi Mbabwira ikibazo gituma ahantu hose mugenda babakubita, nanjye aho nciye baramvuga. Ibyo Aho nciye hose baramvuga. None Ndetse niba bakuvuma natwe Ncisha tuzi. bugufi, nciye bugufi, ngiye kubabwira ikibazo kiri mu Koko ugakora ibintu nk'ibyo? Vuga vuba vuba reka. Ese ko tukubaza ugaceceka, uburana twe dufite umwanya wo kukubaza. Babivuze ukuri, urutugu rurakura rugasumba ijosi. Nushake rusumba. Hasi. Reka mbabwire ukuntu ibintu bimeze neza. Dore hariya kwa Ubwo nta soni uba ufite iyo uhagarara imbere ya so gutyo? Egera hano egerayo. Bareke badusobanurire neza, nta bindi. Nubwo yakoze amakosa, ariko ntabwo yagera kuri uru rwego. Nta kuntu Mutuze, twamuvugira. mutuze. Aho se uhita ubwira ngo dutuze, nta kintu tubwira, ubundi watubwira. Mwebwe nyine tubasobanurire, natwe twavugira rimwe twese. Ibi byose niwe wabiteye, icara hasi cyangwa Biteze wowe ntiwari uhari mbikora, ntiwari uhari. Mwarafatanyije. Ariko ubundi mutangiye gutongana muri ibigoryi, mwatubwiye ubundi icyo mugamije kutubwira. Tuze tubabwire. Twatuje. Muri ako akarengane hariya, biriya bibazo byose bihari. Ntabyo. Biriya byose ni njye wabiteye. Muri w'akaringanire. Reka kiravuga. Muri wa mugore w'akaringanire, bari ari umugore mwiza w'igitangaza. Nuko ye. Umwe yabasakuriye. None se kutamushaka? Akarengane wari ufite umugabo mwiza, wari ufite umugore mwiza. Nuko. Akarengane buriya ni njye wamwishe. Warakoze. Baba bafite abana 12. Ubwo rero urimo urabanza, urimo urivuga wakoze igikorwa Ariko cy'ubugabo. yampaye imbabazi. Yaramaze. Wakoze igikorwa cy'ubugabo. Imbabazi yampaye Icyo imbabazi. nkundira so ni ikintu kimwe. Bariyunze. Rutemayeze ni umuntu w'umugabo. Bariyunze. Yabashije kwiyakira, amenya ko yakoze amakosa, abasha gusaba imbabazi. Ninde waguhaye imbabazi? Bampaye imbabazi. Ninde waziguhaye? Akarengane yampaye Nawe ni imbabazi. ikigo kinini umuntu. Yampaye imbabazi, twariyunze nta Ariko se mwariyunze wowe nande? Umutima mubi umeze gutyo. Wowe nande mwiyunze? Wa mugore w'akaringanire. Nimubona sakura yampaye imbabazi, narazimusabye. Ndetse n'iki cyemeza ko yaziguhaye? Cyemeza ko yampaye imbabazi. Ahubwo uri n'ikigo, dore umuntu azakubeshya ngo yaguhaye imbabazi, maze ubundi Tubone mwana wanjye, ariko jya unyumve. Unyumvira mvuga, usobanure neza. Wajya uhagarara imbere. Kwemeza ko Umva, bazanye inkuru ishyushye nyine, ndashobora by'isonga, ahubwo ndumva yenda guturika. Ibabwire. Ibabwire. Tumaze turi mu murima. Birashoboka ugiye kuza. Yivuje, yagiye baramubwiye, yarakize, ubu yasubiye kwa kundi yari ameze. None se uvuga ngo bagahinda bagiye gutaha? Yabaye umugabo. Akanya bagiye gutaha. Arenda kuza. Mama yarakoze. Barenda kuza mu kanya, tuvuganye mbwira ko Twikorera amasuka twese tuyajimye kwa Gacumbi. Reka reka. Reka reka rwose, shima Imana ikoze ibitangaza. Ati ntabwo nabyo ukuntu mugiye kuza rwose. Umva mubwira, ahubwo agashya, reka mbabwire ukuntu ibintu bimeze. Mukore imirimo muyitunganye neza. Sharene nawe Karine, mube mutunganye hanze. Mama Karine tumwitegure mu kanya, udasanga ahantu hameze neza. Nanjye rwose nigendeye aho. Twe tube twigendeye bwawe. Yego bwawe. Twese baba bashimishije. Ari byiza. Kandi Mama kari, amakuru? Amakuru ni meza. Kumantura hano warakeye. Cyane. Ako ese mwamuhaye yarabyibushye. Ko umugore wawe yabaye. Akaba ari kumwe n'abandi, aho ni mama Karine. Bwavuga amata. Mama Karine, baravuga ngo amahanga ni amahanga koko. Kuko nari nzi ko muri bitakira, narakize, barampendetse cyane. Ubuzima bwo muri Amerika se warabubasha? Imana ishimwe kabisa. Ukuntu nari nagukumbuye. Umwana wanjye, nanjye ni uko. Ni mama wabaye. None se ko ndeba Mutamayezi atavuga, bimeze bite? Ko nimeze nk'ufite igikumwe ku mutima? Nawe wicaye imbere n'ibyo nagukoreye, urumva n'imbabazi wampaye ntarabyemeye neza rwose. Mutamayezi, ko wansabye imbabazi Urumva nanjye ntarabyemeye. nazigwa zibanye ku mutima, ni ikihe kibazo? Nagukoreye imbabazi wampaye rwose, urumva ntabyemera neza ariko. Ariko murabona ukuntu tumeze neza. Olivier, Olivier, wabaye umugore mwiza, isura yawe yarongera agaragara cyane. Ahubwo se ba Olivier? Ba Prince, ariko ubundi barihe mama? Prince, Prince! Ariko Prince arahamagariye. Uyu ni mama. Umwana wanjye. Mama Karine yaje. Aho yabaye umuzungu. Mama Karine yaje. Amakuru ni meza. Iminsi myinshi. Mama Karine. Uraho neza? Uraho. Yego. Muzi ko bakiri neza ahantu hose. Cyane. Yewe, ntabwo nakuvuga uruhande rumwe. Mama. Ariko ruriya mwaka Prince yagitegereje. Karibu. Ni mama wanyu. Ni mama wabo. Murabona beza. Mama, reka nshake telefone ngufotore rwose. Mama kari karame. Imana turakwishimiye pe. Murakoze cyane. Mama, ndaza ngufotora agafoto keza ngashyira kuri Bakari, Karame. rero ngiye gusaba imbabazi rwose ibintu nagukoreye. Imbabazi wampaye narazishimiye cyane, ariko buri twapfaga ikiburi. Yewe ndabizi twapfaga. Nanjye nabikubaza. N'ibyo byose ni. Ubwo muri ibintu ari byiza koko. Ahubwo se ko ndeba ufite ipfunwe ku mutima, ndeba utishimye, bimeze bite? Bafite isoni zo kukureba. Kuko se ko naguhaye imbabazi kandi nawe Byatangwa njye ntumiwe. Nta kibazo. Si nk'ibyo byose se bamubwira ngo ajye abyiyumvamo rwose. Ibintu kubyikuramo. Ako se Kandi n'abana babyumve, n'abana babyumve. Rero mubyumve. Karame mama karibu. Abyumvise ko ibibazo yazimpaye neza mwabyumvise. Ukuri njye nta kibazo. Mugomba kubana neza nta kibazo. Na kera ariko byahozeho rero. Ahubwo uriya Aho se Sharire Kera ariko ko mbona byahozeho. wizigiza ubundi habaye iki? Urashaka Buriya nyine kuvuga iki? mama kare. Nawe. Nta kintu ndebye ndareba ngasanga Sherine n'ubundi nta yawe. kintu mwapfaga. Ubundi se abantu kera barakundanaga, ariko ibintu byaraje maze ubu Nanjye dore ubu utangiye kuba akagabo rwose. Kweri, njyewe ntabwo nkunda ikintu Ugomba mwapfaga. kunga ubumwe, Ahubwo njyewe utakubita ukayareka. hari ikintu nabonye. Ikintu wabonye? Turangira gusigasira ibyo tugezeho. None Reka se tubwire wabonye igiki. None se nyine murabona Karine, murabona atarabaye mukuru se? Ariko abana banjye baranseka pe. Ushatse kuvuga iki? Ariko narumiwe. Ubwo nyine ikomereze nyine. Abana Karagaciyemo nyine. Nabyaye abasazi noneho mbona Kari agaciyemo ntabwo. Kugira ngo uzire baganira byanacanze. Reba urugo rwa Karine n'umuhungu wanjye. Ahubwo mama, muceceke mbabwire. Mama Karine avuze ibyo bintu ngo mwamumuha, nibuka nyine ibintu nendaga kubabwira, sinumvaga buriya mbibabwirera. Ibiki? Ahubwo wowe uratinda, wowe uratinda. Ikintu nendaga kubabwira. Tubwire mwana wanjye, tuguteze amatwi Nacyo n'amaguru. kiba gifite amagambo Ariko menshi. Sinakugize nti. Mwana wanjye, mureka avuge. Ahubwo barimo gutinda ko tinda, njye ntegereje kwiyumvira nawe. Papa nyine Tubwire. nashakaga kubabwira ko ku cyumweru mfite umushyitsi. Hehe? Ni umushyitsi nimubwira ngo ntasanzwe ubyumve. Tubwire nta kibazo. Kandi ndasaba ko na mama Karine uwo munsi atazawubura. Oya, anniversaire se siswe yarangiye. Ariko ibirori bihuriye muri uru rugo rwose. Oya. Ahubwo ntababwira ukuntu bimeze. Ariko tubaza kuyatwemera hatabye. Nawe. Twibwire. Papa nyine, ni umusore wari ariko kwa Gafuka na Ukwande, ukwande, ukwande.